tu sabes. Da, wenyiri mwe zahebuje, twebwe bamaze guhembuza ifungo ryo mwijuru, duhegora dukurikiza ingero nziza z'urwo rutatibu rw'i Nazareti. Maze nitumara gukiranuka n'amagorwa yo muri buzima, tuzashobore gusangira umunezero w'iteka hamwe n'abahire bagize uwo muryango. Kubwa Yesu Kristu umwami wacu. Twakire umugisha wihariye uyu munsi twahimbaje w'umuryango mutatifu urugo rw'i Nazareti rwa Yosefu Maria na Yesu. Nyagasani Imana nyir'ubuntu budashira, we wamuri uyu mwijima ku isi hose, igihe umwana we Yesu Kristu ugize umuntu maze ivuka rye ryagatangaza rigatera uyu munsi muhire kugira umucyo utamanzuye, nabamurureho umwijima w'ubugizi bwa nabi maze imitima yanyu isakaze mu rumuri rw'imigenzo myiza. We washatse gutuma umumarayika gushyikiriza abashumba inkuru ihimbaje y'ivuka ryo dukesha umukiro, nasendereze mu mitima yanyu ibyishimo bimukomokaho maze abagire namwe intumwa zamamaza inkuru nziza ye. We wahurije ibyo munsi n'ibyo mu ijuru muri Yesu Kristu ugize umuntu, nabasakazemo ingabire y'amahoro ye hamwe niyo gukunda ikiri cyiza, maze abagire basangira murage muri kiliziya yo mu ijuru. Ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nimujyane amahoro ya Kristo.